Amakuru mashya arimo kugenda avugwa mu isi ya cryptocurrency nuko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yashyize umukono ku itegeko rishobora guhindura uburyo crypto ikora mu bijyanye n'amabanki yo muri Amerika. Ese ibi bivuze iki ku bijyanye n'abari babitse Bitcoin, ifaranga rifatwa nkaho rikuriye andi yose cyangwa se ari ryo Big Fish? Bivuze iki se kuri community ngari ya Pi Network cyangwa se ku bijyanye na Fetch Company n'ejo hazaza h'amafaranga ya digital? Reka tubirebere hamwe mu kiganiro cya none, hanyuma uze kubana natwe kugeza ku musozo w'iyi video. Hano ni kuri Rugwiro Pro Zone Official, ibiganiro byacu byibanda ku mafaranga ashingiye ku ikoranabuhanga rya blockchain. Ibyo tubirebere hamwe kugira ngo twongere ubumenyi, twinjire mu isi ya Web3 tubibyaze umusaruro. Byose Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishobora gukora bica mu kigo cyitwa Federal Reserve. Ntabwo yisobanukiwe niba yumvishe bwa mbere na mbere. Federal Reserve cyangwa se Fed mu magambo y'imine ni banki nkuru ya Amerika, ni igenzura amafaranga y'amadolari, amabanki ndetse na system yo kwishyura bigenda bikoreshwa nyine muri Amerika. Ni nko ushobora kuvuga wenda nk'i Kigali banki nkuru yaho ni BNR, ubwo naho nyine muri Amerika bakoresha Federal Reserve. Banki nkuru mu byishinzwe harimo gutanga amategeko n'amabwiriza ku mabanki n'ibigo by'imari muri icyo gihugu, aho igenzura hose n'ibindi bitandukanye. N'ubundi nyine umukono uca ku bijyanye n'amafaranga, gushyiraho amategeko n'amabwiriza, kugira ibyo bemerera abantu, bigomba guca muri banki nkuru. Nicyo gisobanuro twaha Federal Reserve kugira ngo dukomeze mu buryo busanzwe. Rero kugira ngo ikigo gikoreshe system ya Fed kiba kigomba kuba kimeze nyine nka banki yemewe kandi gifite ubwishingizi bwa leta, ariko mu bijyanye na crypto company nyinshi ntabwo zari zemerewe gukoresha iyo system mu buryo bworoshye. Twasobanuye ko aya mafaranga ashingiye ku ikoranabuhanga rya blockchain bitewe n'umutekano wayo cyangwa se security iri hejuru, ntabwo ari amafaranga yajyaga ajya ku meza y'abanyapolitike cyangwa se ngo wumve perezida w'igihugu runaka cyangwa se n'uhagarariye guverinoma yemeye kuba yakoreshwa mu buryo bworoshye, kubera ko muzi ko abenshi baba batinya ko ashobora gukoreshwa n'imitwe yitwaje intwaro, bashobora kutagira ibyo bumvikanaho, kubera ko rero agaca muri bank ntabwo agenzurwa ngo bamenye ngo hasohotse ayahinjiye aya, bigatuma kuyakoresha byakemangwaga mu minsi twari dusoje mu myaka yatambutse. Ariko ubu bigenda bigaragara ko ibihugu byinshi bigenda bishaka kumenya imikorere n'imikoreshereze yayo kugira ngo bagire byinshi bayamenyaho kandi banayakoresha. Ubwo aho ni muri Amerika twari turi. Crypto nyinshi cyangwa se na company ntabwo zari zifite uburenganzira bwo gukoresha system mu buryo bworoshye ituma bihuza na bank ya Federal Reserve. Donald Trump yaba yahinduye iki? Perezida Donald Trump yasinye itegeko risaba Fed gufungurira imiryango amashyirahamwe ya crypto, ayangaya nyine ashobora kuba yabika muri Bitcoin, Ethereum, XRP, Solana n'andi menshi atandukanye, cyangwa se Fetch, ibijyanye na blockchain company cyangwa se amakampani yose ashingiye nyine kuri blockchain, kugira ngo ashobore gukoresha system ya Amerika yo kwishyurana. Mu yandi magambo, crypto companies zishobora gutangira kubona uburenganzira bwo gukorana n'amabanki asanzwe. Muzi ko ntabwo ibi ngibi bisohotse haciyemo iminsi myinshi muri Inteko Nshinga Amategeko y'i Kigali bemeje ko hagomba gushyirwaho amategeko n'amabwiriza agomba kugenga aya mafaranga nyine ashingiye ku ikoranabuhanga rya blockchain. Ni ukugira ngo hashyirweho imirongo ntarengwa, ababikora babikore mu bwisanzure, hatajemo kuvuga ngo umuntu arakuriganije ubuza ahantu umurega cyangwa se ubuze n'itegeko rishobora kumukurikirana. Kuvuga ngo rero ntabwo bigomba kugarukira muri Amerika gusa, si Kigali gusa, ahubwo buri gihugu cyose kizagenda kibikora mu buryo bwacyo. Ariko iyi ni system amabank ndetse n'abandi bose bareberera hafi bijyanye n'amafaranga bagomba kwisunga, kubera ko blockchain cyambere ikeshwaho cyangwa sizweho cyane ni ukubika raporo igihe kirekire. Uze kujya muri exchange ku muntu uyifite nka OKX cyangwa se Binance,
kuva igihe wayifunguriye ibyo wakoze byose wahita ubibona kandi mu masegonda, mu gihe kubisaba kuri banki bigusaba nyine kujyayo, urumva hazamo transport, kuba waretse akazi, gutonda umurongo, rimwe na rimwe ugasanga wenda n'umukozi uri buze kukurebera ibijyanye n'uko konti yawe imeze, ibijyanye na historique yananiwe bitewe n'uko yabyukiye mu kandi kazi, bikaba bishobora gutanga serivisi mbi. Ibihe byatanzwemo rero iryo tegeko, hariho igihe kingana n'iminsi 90 inzego z'imari zigomba gusuzuma amategeko abangamira crypto kugira ngo bibashe kuba byakurwaho. Mu minsi 120 Federal Reserve igomba gusuzuma uburyo company za crypto zakwemererwa kubona icyitwa master account, kandi izi master account ni konte zidasanzwe zituma ikigo gikorana direct n'iyi banki twavuze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa Federal Reserve. Mu minsi 180 yatanzwe, hatangajwemo ibijyanye n'imyanzuro mishya ishobora kuba yavugurura aya mategeko yarasanzwe nyine akoreshwa mu bijyanye n'amafaranga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuki ari amakuru akomeye ku bijyanye n'abari basanzwe bakurikiranira hafi ibijyanye n'amafaranga ashingiye ku ikoranabuhanga rya blockchain. Ibi ngibi rero bishobora gukora ibintu bikomeye mu isoko. Tuzi ko buri mpinduka ntoya cyangwa nini bitera impact iremereye cyangwa se impinduka ziremereye ku isoko. Mu byo twakitega harimo gutuma crypto yakwemererwa gukoreshwa mu buryo bwemewe muri Amerika, gutuma amafaranga ya digital akoreshwa cyane. Ibi ngibi rero bishobora gutanga inyungu kubera ko abenshi batangira guholdinga. Mu busanzwe nta coin n'imwe ibaho iremereye, twagiye tubisobanura, ahubwo iremerezwa nanjye nawe twayibitse. So ifaranga rero ryakundwa kurusha ndi, bivuze ngo abanyamerika baba bagiye kurishyiramo amafaranga mu buryo bweruye, noneho agatangira kuba yagenda azamuka. Abari bayafite ubwo bari muri Afrika bakaba babonye profit cyangwa se inyungu mu mafaranga bari babitse. Ibi kandi bishobora gutuma fetch company zikura cyane ugereranije nuko byari bisanzwe. Ibi bishobora gutanga izindi mpinduka zijyanye no gutuma bank zitangira kwakira crypto kurushaho, kandi ibi bishobora kongerera icyizere cy'abashoramari muri crypto market. Byanze bikunze icyizere cyo ni ngombwa, kubera ko igihe cyose hashyizweho amategeko n'amabwiriza agenga ikintu runaka, abantu bafite amafaranga noneho baba babonye uburyo buri safe bwo kuba batangira kubikora. Bivuze iki rero ku bantu basanzwe bareberera hafi Picoin? Abantu benshi rero bari kubihuza na Pi Network, kuko Pi nayo iri gukoresha system ijyanye no kuba bakubaka ecosystem yayo y'ifaranga rijyanye nyine na digital. Muzi ko mu minsi yashize habayeho Open Network mu kwezi kwa kabiri, ubwo hari ku itariki 20 mu mwaka wa 2025, itangira gucururizwa ku ma exchange menshi atandukanye, ariko ntibyayifashije kuzamuka. Ahangaha rero abapiyoniye bari gutagatinga bavuga bati niba abanyamerika batangiye koroherezwa mu bijyanye no gukoresha crypto n'amakampani atandukanye, akaba agiye gukorana na bank system, bishobora gufasha projet ya Pi Network kubona amahirwe menshi mu gihe kiri imbere. Ariko wibuke neza ko ibijyanye na Pi Network nabyo biracyarimo akantu nyine navuga ngo kikorosi, kubera ko bataragera ku isoko mu buryo bweruye mu cyitwa Open Mainnet. Aya makuru mu gihe twari turimo tuyategura mu kuyabagezaho, ntabwo Pi Network yari yatanga itangazo ryemewe ryemeza ko hari imikoranire bafite cyangwa bazagirana na Federal Reserve. Icyo turi kubona nuko muri Amerika hari kugenda hafungurwa imiryango mu bijyanye na crypto cyangwa se blockchain muri rusange. Ubwo rero aho ngaho navuga ni iri tegeko ryanavuze cyane ku kijyanye nuko leta yo muri Amerika yamaze kuba yashyiraho imirongo ngenderwaho mu kugira ibijyanye n'ibyo bashobora kugenderaho no kureba bemerera za company zishobora kuba zakorana na crypto. Hari kandi amabanki yitwa SPDI Bank akozwe by'umwihariko mu bijyanye nyine na crypto, niyo abigize. Amabanki ashobora
kungukira cyane kuri iri tegeko kuko ashobora kubona access kuri Federal Reserve System byoroshye. Isi ya crypto rero irimo kugenda ihinduka. Abasesenguzi benshi baganira ku mafaranga ya blockchain babonye ibijyanye n'iri tangazo batangira kubihuza nuko bishobora kuba ari intambwe ikomeye cyane mu mategeko. Iri tegeko rishobora kugera aho rishyigikira amateka ya crypto bikaba byanayahindura burundu kubera ko byavuzweho n'igihugu gikomeye nyine Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibihugu bikomeye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika bitangiye gufungura bank system kuri crypto bishobora gutuma amafaranga menshi yinjira muri crypto, kampani nyinshi zikiyubaka ndetse kandi adoption ikiyongera ku isi yose. Adoption iyo tuyivuze ni ukuvuga ngo mu kinyarwanda cyiza tumenyereye gukoresha ijambo kwa adopta. Ni ugufata ikintu nyine utari usanzwe umenyereye ukakinjiza mu buzima bwawe kandi ugatangira kugikoresha mu buryo udateganya kukirekura. Iyo adoption rero ishobora kwiyongera. Niba umuntu yarasanzwe akoresha system nk'eshatu ku bijyanye n'amafaranga, wenda ni mobile money transaction, ni check cyangwa se na cash, akaza kuza kongeramo ibijyanye na crypto, kuba wajya kugura umugati ukavuga uti mumereza akawareti mbishyure, bikaba ari ibintu biri aho ngaho. Byose rero bigomba guhera mu bihugu by'ibihangange ndetse n'ibindi bihugu byihuta mu bijyanye n'iterambere, hanyuma ibindi bihugu bigafatiraho. Wowe urabibona uti ese Donald Trump ari gufasha crypto kuzamuka? Ese ibi ngibi bishobora gutuma hari akamaro byagirira project ya Pi Network n'izindi projet? Urandika igitekerezo cyawe muri comment hanyuma dukomeze kungurana ubumenyi. Niba wakunze aya makuru ajyanye na crypto n'ibijyanye nuko Pi Network ihagaze n'isi ya blockchain muri rusange, urasabwa gukanda subscribe, ushyireho like kuri iki kiganiro, hanyuma ukoreshe ya kugira ngo udacikwa n'andi makuru mashya turushaho kugutegurira. Wakoze cyane kutwumva, ni nuko nsoje. Imana ikurinde naho ubutaha.